waruzi ko hari imiti imwe n'imwe ishobora gutera ibinini birinda gusama kudakora neza. Mu buryo bwinshi bwo kuboneza urubyaro, ubushakashatsi buheruka gukorwa bwerekanye ko abari n'abategarugori bakoresha ibinini birinda gusama, ariko hari imiti bashobora kubifatanya ntibikunde. Mu miti abari n'abategarugori ibakoresha ariko idakora neza mu gihe hari iyindi ubifatanya, twavuga iri mu bwoko bwa levonorgestre ndetse na uriprista, bityo muri yo icuruzwa cyane yitwa nolevo postinol ndetse na plan B. Imwe mu miti ishobora kubuza ibi binini tugarutseho birinda gusama, kimwe n'indi uzasanga byanditseho morning after pill cyangwa se pilleur de lendemain. Mu gihe uboneza urubyaro ukoresheje ibinini, ukwiye kwitondera imiti y'igicuri, imiti y'igituntu, imiti igabanya ubwandu bwa virusi itera sida, imiti ivura imiyege ndetse n'indi miti y'ibyatsi itandukanye abantu bakoresha. Mu gihe waba ugiye kwa muganga cyangwa muri farumasi ushaka ibinini birinda gusama, ibuka kubwira farumasiye cyangwa muganga niba warakoresheje umwe mu bwoko bw'imiti tumaze kubaganirizaho. Igihe bimubwiye, ubimubwira ukurikije niba iyi miti warigeze kuyikoreshaho byibuze mu byumweru bine bishize, bisobanuye ko ugomba kubwira muganga cyangwa farumasi ugiye kuguha ibyo binini ko wakoresheje imiti yo muri ubwo bwoko twababwiye mu kwezi gushize. Mu gihe baramuka basanze, mu gihe basanze hari umwe muri iyi miti wakoresheje, ushobora gukenera urugero rw'ikubye kabiri rw'umuti urinda gusama, bivuze ko niba wari gukenera kanini kamwe kano levo, ukaba wafata tubiri. Ubu bushakashatsi bwakozwe bwa mbere n'ikigo cy'Abongereza gishinzwe kubungabunga ubuzima no gushyiraho amategeko agenga imiti ku nganda ziyikora. Umwe mu bahanga wabajijwe yatangaje ko aya makuru ari ingenzi ku bari n'abategarugori bashobora gukenera gukoresha ibinini birinda gutwara inda zitateganyijwe. Yakomeje avuga ko ibi bizafasha cyane abari n'abategarugori by'umwihariko mu kumenya niba koko bafata imiti ku rugero rukwiye mu gihe cyo kuboneza urubyaro. Tubibutse ko ibyurya cyangwa indi miti uba wakenera cyangwa uri gufata ishobora gutuma ibinini birinda gusama bidakora neza cyangwa se bidakora icyo byagenewe gukora. Abari n'abategarugori, ibi ni ibintu by'ingenzi bagomba kwitaho cyane, kuko kimwe n'ibinini bikoreshwa mu kuringaniza urubyaro bakabikoresha bitewe n'uko imibiri yabo iteye. Ibinini byo muri iki cyiciro tumaze kubabwira kimwe n'ibikoreshwa mu kuringaniza urubyaro byose biyungururwamo enzime iziba mu mwijima, bityo hari igihe zigabanya imisemburo mu maraso. Ibi ni ibinini bigomba gufatwa neza byitondewe, bityo ku zindi nama cyangwa se ibibazo ugomba kubaza muganga neza cyangwa farumasiye mbere yo kubyakira. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibitumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora, nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane.
bityo ubaye hari icyo wifuza kutubaza, hari icyo wifuza kudusobanuza cyangwa hari icyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like, ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana abane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.